Shalom, shalom. Nabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Uno n'amahoro bye bya data bibane namwe. Mana ishimwe cyane, Mana ishimwe cyane. Magambo yacu ni make yo gushimira urukundo rwe. Mbega urukundo. Rurutu rwo twamenya. Data yaradukunze bikabije. Agakiza kacu gashingiye mu kumenya iby'urwo rukundo. Bihindura ubuzima bw'umuntu uwo ari we wese ikiremwa muntu cyose yewe n'ibyaremwe byose bitari ikiremwa muntu byose urukundo rw'Imana birarukeneye nirwo rutubeshaho nirwo rutubeshejeho ni narwo ruduhishurira byimbitse icy'Imana iricyo wibuke ko Imana ari urukundo buriya niyo umuntu ashaka gusobanukirwa ibyanditswe byose aho biva bikagera ibyo wumviye hanze y'urukundo byumviye hanze ya kamera y'Imana ibyo ari byo byose bigomba kumvikana mu rukundo rw'Imana bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo niba ushaka gusobanukirwa ibyo bintu byose bisobanukirwe mu cy'Imana iricyo Imana yaje guhishurwa nk'urukundo muri Kristo Yesu itugaragariza ibyo twebwe tutari kurota ibintu byakozwe ntibyari mu nzozi zacu ntibyari mu masengesho yacu ntibyari no mu byifuzo by'abantu byari birenze ibyifuzo by'abantu uko mwanditsi Paulo yatubwiye ngo nka Paulo yatubwira ngo ishobora gukora cyane biruta ibyo dusaba n'ibyo twibwira ko imbaraga zayo zikorera muri twe cyambere yatwereka ko imbaraga zayo zikorera muri twe bweze ruta ibyo dusaba n'ibyo twibwira uvuga ngo rero ikora ibirenze ibyo dusaba n'ibyo twibwira urukundo rwayo nago ruri ku rugero rw'ibyo twifuza urukundo rwayo ruri ku rugero rw'ibirenze ubwenge bwacu so yaradukunze bitagira akagero ibigaragaza muri Kristo Yesu na n'uyu munsi wa none ari we gihamya buhamya bw'Imana uburyo yadukunze yabigaragarije muri we dushobora kutabimenya dushaka kuba tutabizi ariko nibikuraho uko ariko yabikoze bakundwa ntako bisa kumenya neza iby'uru rukundo biciye mu buryo bwose butandukanye ndagusengeye nawe ndagusengeye ahuri ndagusengeye ntuzabeho utazi uburyohe n'ubwiza bwo mu rukundo rw'Imana niko gakiza kuzuye igipimo gihanitse urwego agasongero kuko ikimana iri cyo ni urukundo ntabwo ari ikintu gisanzwe ntabwo ari ukurwumva mu buryo usanzwe urwumva rw'igikorwa ngo tuvuge ndagusengeye ngurenga ibintu byose urenga ibintu byose hirya yo y'amakimbirane hirya y'ubwoba hirya y'inzitizi hirya y'ikintu cyari cyo cyose urukundo ruriyo urukundo ruruta ibyo bintu byose ruragenda rukakwambutsa rukagushyira hejuru rugushyira hejuru rugushyira hejuru ndagusengeye ngo wicare uguma Imana yagushyize mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo Mana ishimwe cyane Mana ishimwe cyane yaradukunze yaradukunze ariko noneho Imana nishaka ko ibyo gukundwa nayo biguma mu bwenge bw'abantu bamwe cyabwa abantu bake Imana ishaka ko ibyo gukundwa kwacu bimenywa na buri wese akwiye kumenya uburyo yakunzwe now bakorino ba kabiri igice cya gatanu murongo wa 18 aravuga ngo ariko ibyo byose bituruka ku Mana yuze natwe ku bwa Kristo mwumve ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi nabonye abantu bakorera muri selfishness gukurura wishyira
aho batekereza kwiyumaze kumenya iby'ibwiyunge bwawe n'Imana wicecekeruka n'umakupfa kuba umeze neza ahubwo ukaba ufite umwanya urambuye wo kujya ureba abantu kugira ngo ubone uko bacira urubanza wakumva wigisha ibidahura n'ukuri ukabona uburyo umucira urubanza ukajya wireba ukavuga ngo meze neza bo nibameze neza bimeze rero nk'abafarisayo then umufarisayo umwe ngo yari ari mu rusengero wajyaga mu rusengero ngo ibintu yavugaga ngo yaravuga ngo nge nanga kimwe mu icumi niyiriza kabiri mu cyumweru urumva wumva ibintu yavugaga nta kindi ibyo bintu byari byahindutse ibyirato ariko kandi gukwita ku bandi cyangwa urukundo rw'abandi cyangwa kumva yabibasangiza yumvaga bitamureba ubwo nuvujije bwo ku rwego rwa mbere ku rwego rwo hejuru biruvuga ngo byose bituruka ku Mana yunze natwe ku bwa Kristo noneho ikadu umurimo wo kuyunga n'abandi ni bandi ari kuvuga hano ari kuvuga abantu bamaze kumenya ko bunzwe nayo nawe ndagira ngo umubwire uri we wese ubu ushaka kubure ukora mu biro byande uyobora iki ufite ibyawe wikorera ku giti cyawe ibyo bintu byose ndagira ngo wibuke iki twese aho tuva tukagera aho dukorera na auto niyo platform niho hana Imana yadushyize cyangwa yaduhaye ngo dushobore kugira undi tumenyesha uburyo Imana yiyunze nawe yajya ari kuvuga ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi ubwo icya mbere ndi gushaka kukumvisha nuko umurimo wo kuyunga n'abandi utari mu biganza bya bamwe uri mu biganza by'abantu bose bamaze kumenya iby'ubwenge wumva urukundo rw'ibi bintu urabizi kimwe muri karakteristiki kimwe mu bigaragaza urukundo ruratanga Imana yakunze abari mu isi cyane itanga umwana wayo uri kubona icyo kintu no niba yarakunze igatanga usicyo bivuze ngo imiterere y'urukundo nishobora kwemerera kuba udatanga ntushobora kwigumanira ibyo byiza nkawe wenyine ntibishoboka urukundo ntirwakwemerera urukundo nirushobora kukwemera nushaka kugushyigikira mu kwikunda urukundo rugusunikira kugira undi ufasha cyangwa nawe ugirira neza urukundo rugira neza urabizi rugira neza niyo miterere yarwo donc nirushaka kukwemerera bakugize neza niko rukoze kandi ruraduhata dufite ububasha ku buzima bwacu rudufite imbaraga mu buryo bukomeye urukundo rwa Kristo urukundo rwa Kristo ntabwo ari ikintu gisanzwe now hano rero tubwira ngo ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi ndi kuvuga ngo nabonye abantu benshi batekereza ko hari abantu bamwe bafite umurimo wo kuyunga n'abandi abandi bitabareba iki nacyo ni ikindi kinyoma cyashyizweho n'idini iyo uvumbuye ko Imana ari yacu twese iyo uvumbuye ko ibintu byadukorewe twese wowe ukabimenya uhita ubibona ko biri mu nshingano zawe biri mu burenganzira bwawe biri no mu biganza byawe umuntu uraho uri mu isi yawe Imana yazanye mu isi yawe akazarinda atamenye akabaho ubuzima bwose ntamenye urukundo yakunzwe kandi uhari icya mbere biragaragara ko nawe utabimenye ibintu uri kuvuga ko wamenye uri kwibeshyera igihamya cy'uko wabimenye wamenye urukundo rw'Imana nuko utabyihererana igihamya kuko urukundo rurakubasha rwose rurakubasha ku buryo rugusunika gusangiza undi muntu ariko niba bahuka n'umugaceceka nti ntacyo bikubwiye then ni igihamya cy'uko ibintu uri kuvuga ntabwo wigeze ubimenye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi uzisanga uri kubivuga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi atari uko ngo bipanze ngo ngiye kugusobanurira ya bizizana bizaza kuko ari byo ibi bintu niko bikoze ni ukuvuga ngo urukundo ntabwo ari ibintu utegeka nirwo rutegeka ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi you realize ko nta muntu n'umwe ari gukuramo kubera ko imiterere y'iki gikorwa cyakozwe ntishobora kutuma umuntu umwe ari wubimenyesha abandi ntabwo byavamo iki ni igikorwa cyakoreye abantu bose gisaba involvement ya buri muntu wese bisaba buri wese ngo abigiremo uruhare
uramutse utabigizemo uruhare kubera ubukana n'ubunini bwacyo ntago byazagerwaho intego ntago zagerwaho yo kubimenyesha abandi kuko ntago ari bose babizi ariko noneho niba babizi batagize uruhare mu kubimenyekanisha none se abandi bazabimenya bate ikindi ntago bikwiye gushyirwa mu maboko y'abantu bamwe ibi bintu urabona niby'aba bishop ibintu byo by'urusengero by'aba pastori ibintu by'aba diakoni ibintu by'abaririmbyi baririmbira Imana nibo baza wowe se umurimo wo kuyunga n'abandi ugeze hera urakwa ngo ngira nango ndi uri bizukora iki wowe se umurimo wo kuyunga n'abandi ugeze he ukora nishi niba utarigeze ubyumva ibi ni inshingano zawe burya hari ahantu abantu benshi babeshywe babwirwa ko hari bamwe na uri umwana w'Imana yego uri umwana w'Imana yego njye nanjye ndi umwana w'Imana yego twese nk'abana b'Imana duhamagarirwa kumurikira abandi urugero yavuga ngo muri umucyo w'isi yavugaga abandi ni bande bari umucyo w'isi ni bande batari umucyo w'isi wowe nanjye turi umucyo w'isi so kubwibye umucyo wawe ukwiye kumurikira abo bantu bari mu isi yawe bari mu gice cyawe bari aho wiga bari aho utuye bari aho ukorera bari mu byubamo n'umuryango wawe n'inshingano za buri wese nabonye abantu benshi babeshywe mu buryo bukomeye bibwira ngo bo ntibibareba bajya ku rusengero bagasenga pasiteri akabasengera bagashima Imana bagataha amen mwari muzika ibintu biyuye umurimo w'ubwo kunga abantu n'Imana bitangira uvuye mu rusengero ntago bikorerwa mu rusengero bikorerwa ugisohoka mu rusengero nibwo umurimo wo kuyunga n'abandi ubutangiye kuko niho uhura n'abandi bantu aho uri hose menya ko ari umurimo wawe do you know waruzi ko ari ibyo ariko bimeze cyangwa kuri wowe wabwiwe ngo uzajya ugenda wiyubakirirwe ugirirwe neza usengerwe you know nuranze utahe ibyo bintu birimo ubugome no kwikunda no gukura wishyira ibyo biravuga ngo nta kintu wari wakamenya ku bijyanye n'ubwiyunge aho rero uraniyibaza kuko uri mu bwiyunge n'Imana uranabizi ibyo bintu aruzi ko wunzwe nayo iyo bimenye igimenyetso cya mbere ntago byihererana ntago bisaba ngo buri ntyoza ngo warize ibintu by'amateoloji uri umuhanga cyane oya oya urukundo ruragwata nuhetse ninde wigishuru urabona urukundo iyo ruri gukora mu rugo ukoreramo nyine rukuvugisha ibintu rukanagukoresha ibintu nawe ubwiyunge twunzwe n'Imana buduhisha urukundo rw'Imana rukomeye rudatuma duceceka ahubwo aratubwiye ngo yaduhaye umurimo wo kuyunga n'abandi guhera uyu munsi byakire mutima wawe uri mu bantu bafite umurimo wo kuyunga n'abandi kubera iki kubera ko ibintu si byo kwihererana ni ukuri n'ubyihererana ni ukuri harimo n'ubugome ni ukuri harimo n'ubugome kuko ibi si byo kwihererana mwe muzi ko mu isezerano rya kera Imana itigeze itegeka Abisirayeli kubwiriza iby'amategeko niyo muzi ko byaje vuba iby'amategeko byari hagati y'Abisirayeli ariko ntabwo bigize babwirwa ngo bagira andi irindi shyanga n'ikindi gihugu bigishe iby'amategeko ahubwo ibyo bakoraga babwirizaga nako babivugaga hagati yabo ko ari byabarebaga bo nkabo ariko bije ku butumwa bwiza ravuga mu byamamaze kubera iki ibi byose ibyo kwiyererana si ibyo hagati y'abantu babiri cyangwa batatu mwibuke yiyunze natwe muri rusange ndagira ngo iki uyu munsi gifate umurimo wo kuyunga n'abandi uri mu biganza byawe ntugire undi ureba ntugireba undi ndi gukora gice cyanjye I'm doing the best I can ndi kugereza gukora icyo nshoboye nkanjye ndi gukora uruhare rwanjye naho ndi kubaza aho uruhare rwawe n'uruhe ni muri urwo rwego ushobora gutanga icyo ari cyo cyose mu bushobozi bwawe kugira ngo uyu murimo ushobore gukorwa wumve kuyunga n'abandi muri wo uri mu biganza byacu twese ntabwo uri mu biganza by'umuntu ukoresha igishoboka cyose kiri mu bushobozi bwawe uyu murimo ugere kuri benshi ubu butumwa bugere kuri benshi shalom shalom